Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya SAVEUR DIVINE. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavuga butumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa SAVEUR DIVINE. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Yesu ashimwe cyane bakundwa bene data, ndabaramukije mu izina rya Yesu. Ni mwene So Mutuyemунgu J-Pierre. Ndakwifuriza umugisha w'Imana aho uri, ndakwifuriza kugubwa neza, ukuboko kwisumba byose kubane nawe, kandi ineza y'Imana ikomeye iteka ryose. Nari mbakumbuye kandi nishimiye Imana yongeye kuduha guterana kwera. Imana ihimbazwe. Tugiye gusoma rero ijambo ry'Imana rigiye kutuyobora muri iki cyumweru, nk'uko mwatangiye mubyumva ejo. Nanjye nshimye Imana ko impaye undi munsi nanjye ngo tuganire. Dusome rero ijambo ry'Imana mu bice 11 by'ibyakozwe n'intumwa. Dusome umurongo wa 12. Umurongo wa 12 haravuga ngo umwuka antegeka kujyana nabo ntaruhije nshidikanya, kandi bene data ba uko ari 6 turajyana twinjira mu nzu y'uwo mugabo. Imana ihabwe icyubahiro. Dusome no mu bice 13 mu byakozwe n'intumwa 13. Dusome duhereye ku murongo wa 2. Haravuga ngo ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa, umwuka wera yarababwiye ati mundobanurire Barinaba na Sawuli bankorera umurimo mbahamagariye gukora. Amen. Nuko bamaze kwiyiriza ubusa no gusenga, bahera ko babarambikaho ibiganza barabohereza. Imana ihimbazwe. Dukomeje kuganira amakuru y'umwuka wera. Turacyari muri Pentecote kandi turayikeneye. Dukwiye kubwira umwami ko dukeneye umwuka wera. Umwuka wera nk'imbaraga twahawe zidushoboza kurwana intambara nziza, zidushoboza kunesha, ndetse ziduha ubushobozi bwo gukora iby'imbaraga cyane kuruta uko twari dusanzwe dukora. Imana iduha umugisha. Hanyuma rero nta wamusaba atazi akamaro ke. Mu kamaro kenshi umwuka agira, tugiye kuvuga ko umwuka wera ari umuyobozi, kandi umuyobozi wese aravuga. Intego yanjye uyu munsi iravuga ngo umwuka wera aravuga. Umuyobozi wese aravuga. Umuyobozi wese atanga amabwiriza. Ndashaka kuvuga ko umwuka wera avuga. Umwuka wera atanga amabwiriza. Amatorero menshi n'abamadini benshi bavuga ko bitangaza bitakibaho by'umwuka wera. Abandi bakavuga ko Imana itavuga, umwuka wera atavuga. Ariko ubundi umwuka wera ni iki? Umwuka wera agaragara mu butatu bwera bugize Imana: Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka. Ijuru rero riravuga, ntago ryarema umuntu ngo avuge mbabwirize mu nyumve hanyuma ryo ritavuga, cyane ko Imana yavuze ngo tureme umuntu mu ishusho ase natwe, mu ishusho yacu. Ijuru riravuga rero, n'ubu ririmo riravugana nawe, riravugana nanjye. Ijwi ry'Imana rivugira muri Bibiliya. Ijwi ry'Imana riragusura uryamye, ivugira mu nzozi, wumva ijwi ry'ubuhanuzi. Ndatangaza ko mwuka wera avuga, aravuga, arareba, arakora. Ni umuyobozi. Imana ihabwe icyubahiro. Atanga amabwiriza rero, atanga amabwiriza ku bamwizeye. Ndashaka kubabwira ko atanga amabwiriza, kandi ubuyobozi bwe ni bwiza. Biravuga ngo abayoborwa n'umwuka wera w'Imana abo bose nibo bana b'Imana.
Mwuka Wera dukwiye kumwemera nk'umufasha, nk'umufasha. Kandi mu ndimi zitandukanye bagiye babivuga neza bo. Hari abavuze ngo Umwuka Wera ni advocatus, hari abandi bavuze ngo ni paradetos. Bivuze ngo avocatus cyangwa se avoka ni umuntu uhamagariwe kuba umwunganizi, kunganira undi mu by'amategeko, kumuburanira. Mwuka Wera ni umwunganizi. Mu gihe twabuze undi utuvugira, Mwuka Wera aratuvugira, Mwuka Wera aratuburanira. Bibiliya iravuga ngo ni nawe udusengera akatunihira iminiho myinshi, kuko tutazi uko dukwiye gusenga. Twe ntidusenga bikwiriye, ariko makeya ubasha gusenga. Burya ngo iyo ucecetse Umwuka Wera akomeza kuniha akavuga, kuko agomba kwemeza Imana Data. Twe ntitwayemeza, ariko akemeza abo mu ijuru ko ukwiriye gutabarwa. Imana ihimbazwe. Aravuga rero. Icya kabiri, dukwiye kwemerera ko atuganiriza natwe akatuyobora. Bibiliya iravuga ngo azaza atuyobore mu kuri kose ku bizera. Icya kabiri, ku batarizera azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha. Niwe uganira n'umutima wanduye, niwe uganira n'umunyabyaha ukunda ibyaha, akabikora binezerewe, bikanamuha n'inyungu rimwe na rimwe. Ariko Umwuka Wera yamanuka akamuganiriza, akamubwira ngo ibyo urimo iherezo ryabyo ni urupfu. Nubwo urimo useka none, ariko ejo uzarira. Niwe wenyine wiyemeza gutsinda umunyabyaha, agakura umusambanyi mu byaha, akabwira umusinzi ngo avayo, akabwira amaraya ngo bivemo, akabwira urya ruswa n'uwambura n'urenganya akamubwira ngo bivemo. Niwe ukora imirimo kuruta polisi, akemeza kuruta uko igipolisi cyananiwe kukwemeza. Umwuka Wera agira imbaraga. Imana ihabwe icyubahiro. Niwe wemeza, niwe utsinda. Uwatsinze rero aramuyobora kandi akavuga. Tumwemerera avugane natwe, avugire mu mitima yacu. Umwuka Wera ntabwo yaje gusa ngo atujyane mu ijuru, ahubwo adufasha no mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndashaka kubabwira ko ari we wavuganye na Yosefu mu gitabo cy'Itangiriro, akamubwira inama akwiye kugira Farawo. Imana ishimwe. N'ibyananiranye muri guverinoma ya Farawo, Umwuka Wera aganira na Yosefu, aramubwira ngo babwire ko bakwiye gukora gutya, bagahunika imyaka, kubera ko indi imyaka 7 igiye kuza hazabamo inzara, hanyuma muri iyi 7 bagiye kweza. Umwuka Wera adufasha no mu buzima bwose bwa buri munsi. Umwuka Wera niwe waje kuri Daniyeli mu gihe umwami yari yarose inzozi arazibagirwa. Umwuka Wera aganira nawe, amuhishurira inzozi umwami yarose, amuha n'ubusobanuro. Ibyo udafitiye ubusobanuzi, Umwuka Wera yabikuganiriza. Iyo utazi inzira yayiguha. Umwuka Wera yatanze amabwiriza hano kwa Petero, amwohereza kwa Korneliyo mu banyamahanga. Ngo Umwuka Wera ategeka Petero, aramubwira ngo haguruka. Nawe aravuga ngo nemera guhaguruka ntashidikanya. Hano mu bice 13 nimwumva uko twasomye. Mu bice 13 by'ibyakozwe n'intumwa ho haratubwiye ngo hari abagabo bo mu itorero bari barimo gusenga, ngo barimo bashaka umwami Imana. Hanyuma ngo Umwuka Wera nawe afata akanya aravuga. Imana ishimwe. Iyo tubwira Imana turayibwira ikumva, nayo dukwiye kuyemerera ikavuga. Ngo Umwuka Wera afata ijambo aravuga ngo ni mundobanurire Barinaba, mundobanurire na Sawuli bankorera umurimo. Wari uzi ko Umwuka Wera akuyobora, akakuganiriza, akakubwira n'uwo mukwiye kubana? Wowe ntukiri uwawe ngo wigenge, akakubwira n'uwo mukwiye kubana, naho ari n'uko ameze, ku buryo ubaho uyobowe n'Umwuka Wera. Wari uzi ko Umwuka Wera akubwira n'iby'akazi, akakubwira n'iby'urubyaro rwawe, n'iby'ahashyize kera wowe utaramenya. Ukwiye kwemerera Umwuka Wera akakubera umuyobozi kandi akakubera umujyanama muri byose. Imana iguha umugisha. Ndasaba Umwuka Wera ngo akubere umuyobozi kandi nawe umwemerere umwumvire. Imana iguha umugisha, Imana ikuzuza Umwuka Wera kandi iguhe kumwumvira mu izina rya Yesu Kristo. Amen.